nuko yamuhaye kubyita amazina, kandi ibyo umuntu yise byose ayo mazina niyo byafashe. Imana ifata ububasha yari ifite ku byo yaremye mu isi ibuhereza umuntu. Nyuma uwo muntu yaje gukoresha nabi ububasha yahawe, nibwo icyaha cyinjiye mu isi. Uko icyaha cyaje mu isi kubw'umuntu wacumuye, abantu bagombaga gucungurwa kandi nanone biciye mu muntu. Ni ukuvuga uwavutse ku mugore akagira umuryango, akagira aho aturuka. Nguko uko Imana yahamagaye Aburahamu kugira ngo itangiriro ry'umuryango mugari, ubwoko bwa Isiraheli, imuhamagarira kuva aho yabaga imwohereza mu Kanahani, kugira ngo ubwo bwoko, uwo muryango, abe ari wo uzavukamo umucunguzi Yesu Kristo, umwana w'Imana. Imana yigize umuntu kugira ngo ibashe gukorera mu isi ibyemerewe abambaye umubiri, kuko uko icyaha cyinjiye mu isi bitewe n'umuntu wumviye, cyagombaga kubaho nanone n'uwari wambaye umubiri. Iyo usoma amateka ya Bibiliya, hari ibyiciro bitatu umuntu aba agomba kubanza gusobanukirwa. Icyiciro cya mbere ni ubu bwoko bwa Isiraheli cyangwa se abakomotse kuri Aburahamu. Ukubaho kwabo bakaba barazanyijwe kugira ngo Imana mu gihe gikwiriye izabashe gucungura abantu, icungura abantu kuri cya cyaha cyinjiye kubw'umuntu. Icyiciro cya kabiri ni icyo Bibiliya yita amahanga, cyangwa se mu rurimi rw'igifaransa les nations, ni ukuvuga ibindi bihugu byose bitari muri bwa bwoko bwa Aburahamu n'abakomotse kuri Aburahamu. Icyiciro cya gatatu ari nacyo cya nyuma ngira ngo dusobanukirwe mbere yo kuza kwinjira mu nyigisho, ni icyiciro cyitwa itorero cyangwa se eglise cyangwa se umugeni wa Kristo. Itorero rigizwe n'abakijijwe kubwo kwizera Kristo, abakijijwe kubw'umugambi w'Imana wo kuzacungura abantu, abemeye kwinjira muri ya viziyo yateguwe igihe kirekire, abemeye kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abumviye umwuka w'Imana bakakira agakiza Imana yabateguriye imyaka myinshi, kugira ngo abantu bazabashe gucungurwa na Kristo wigize umuntu, kugira ngo abashe gukuraho cya cyaha cyari kuri twese. Itorero nababayeho nk'umugeni wirinda kwiyanduza ngo umukwe nagaruka adasanga ahugiye mu bindi bimwanduza. Itorero ni umugeni, Yesu akaba umukwe, azagaruka kujyana itorero rye yitangiye, akarikunda, akarivunikira, akaribambirwa ku musaraba. Iryo ni ryo torero, nicyo cyiciro cya gatatu nagira ngo dusobanukirwe. Mbere y'uko twinjira mu ijambo nyamukuru bijyanye n'imbabazi z'Imana no kubaho ubuzima bwejejwe, nagira ngo dusobanukirwe ibihe bya Bibiliya. Habaho kurema umuntu ahabwa ububasha bwo gutegeka isi, ariko ububasha yahawe bukoresha nabi, aracumura nk'umuntu. Imana itegura umugambi wo kuzatungura umuntu kubera ko yamuremye imukunze, imuba mu ishusho yayo. Kugira ngo ibyo bibeho, itoranya Aburahamu. Yesu avuka mu bisekuru bya Aburahamu, abaho imyaka 33, arapfa, arazuka, asubira mu ijuru. Mu gupfa kwe ku musaraba aba cya gitambo cyiza kuba igisubizo ku cyaha cya mbere cyakozwe na Adamu, kugira ngo abazamwizera bose bazaboneremo ukubabarirwa no gusubizwa. Nyuma yo gupfa kwa Yesu Kristo ku myaka 33, isi yinjira mu gihe Bibiliya yita igihe cy'ubuntu cyangwa se la période de grâce. Iki gihe kikazarangira ari uko Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye, ari uko umukwe aje gutwara umugeni we yavunikiye kandi yitangiye. Igihe cy'ubuntu kandi muri Bibiliya cyitwa igihe cyo gusarura. Ni igihe Imana izaza gusarura effort zose yakoze kuva ku gihe yahamagaye Aburahamu, kugira ngo mu muryango wa Aburahamu hazabe umucunguzi uzacungura abantu mu isi. Isi imaze imyaka irenga 6,000, haravuga 6,000, hari abavuga imyaka miliyari, ariko icyo nshaka kuvuga ni kimwe. Uyu munsi turi mu mwaka wa 2020, nyuma yo kuvuka kwa Yesu Kristo. Yesu yapfuye mu mwaka wa 33,
ni ukuvuga ko kuva igihe Yesu yapfiriye kugera uyu munsi harimo imyaka ibihumbi biburaho imyaka nka 13 gusa. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ko imyaka y'umuntu abaho muri ubu buzima ni nk'umurabyo imbere y'Imana, kuko niyo twabaho imyaka 100, iyo myaka 100 ugereranyije n'igihe Imana yamaze itegura kugira ngo umucunguzi azaze, waba ari imyaka tumaze kubaho nyuma y'uko Yesu Kristo yavuye muri iyi si, usanga imyaka y'umuntu niyo yanahabwa myinshi ngo itambuka nk'umurabyo. Turi mu gihe cy'ubuntu. Ese uriteguye nawe kuba mu bisarurwa, kuba mu bo Yesu yitangiye ku musaraba? Igihe cy'ubuntu gitangira muri 33 nk'uko maze kubivuga Yesu Kristo amaze gupfa, kizarangirana n'ijyanwa ry'itorero mu mwaka w'ibihumbi 2020, nyuma y'imyaka irenga ibihumbi 2000 Yesu Kristo avutse. Turimo turegera igihe cy'isarurwa, turimo turegera igihe cyo kujyanwa ku itorero kurusha abatubanjirije mbere. Uko umwaka ugenda wiyongera niko tugenda twegera igihe cy'isoza ry'igihe cy'ubuntu kurusha abatubanjirije. Ndagira ngo mbanze tuganire gato ku bijyanye n'umugeni wa Kristo. Ese umugeni wa Kristo ijambo ry'Imana ritubwira ninde? Umugeni wa Kristo ijambo ry'Imana ritubwira ni muntu ki? Iyo dusomye mu gitabo cy'Abaroma igitabo cya 10 umurongo wa 9 kugera ku murongo wa 11, niho dusanga ibyadufasha gusobanukirwa uwo mugeni Yesu Kristo yapfiriye azaba ndi, asabwa iki, asabwa gukora iki kugira ngo abarwe muri rya torero nahoze mvuga. Umurongo wa 9 haravuga ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa, uzabona agakiza. Umurongo wa 10, kuko umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Umurongo wa 11, kuko ibyanditswe bivuga ngo umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Ijambo ry'Imana riratubwira ko kugira ngo umuntu abarwe nk'umugeni agomba kwatuza akanwa ke, akizeza umutima, agahabwa gukizwa. Ngo wakoze ibyo, ijambo ry'Imana ritubwira ko atazakorwa n'isoni. Dukomeze muri Yohani igitabo cya 3 kuva ku murongo wa 3 tugere ku murongo wa 7. Yesu aramusubiza ati, ni ukuri ndababwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Nikodemu aramubaza ati, mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze? Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Yesu aramusubiza ati, ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Ikibyarwa n'umwuka, ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Witangazwa nuko nkubwiye yuko bibakwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Iri jambo riratubwira ko wa mugeni agomba hejuru yo kuba yarakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, agomba kubyarwa n'amazi, akabyarwa mu mwuka. Iyo dukomeje mu gitabo cya Mariko umurongo wa 10, igitabo cya 16 umurongo wa 16 haravuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ibi byiciro tumaze gusoma biratwereka ko wa mugeni afite ibyo asabwa. Cya mbere ni ukwizeza umutima, kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukavuka bundi bushya ku bw'amazi, hanyuma ukavuka bundi bushya no mu mwuka. Yesu ashimwe. Ese birashoboka ko uwo muntu wamaze kwakira ashoboraho kubaho mu buzima bwejejwe akiranutse, ari umugeni atiyanduje? Ari nayo ntumbero twatangiriyeho, ari nawo murongo ngenderwaho w'inyigisho ubwo twinjiye mu nyigisho y'uyu munsi. Sanga abantu benshi iki kintu bakibazaho banagitindaho bavuga ngo ese
n'ijambo ry'Imana ritubwira ngo turi abanyabyaha, umuntu anavuze ko atari umunyabyaha yaba avuze ko Imana ari umubeshyi. Birashoboka ko umuntu ashobora kubaho yeshejwe? Tugiye kuganira mu ijambo ry'Imana kugira ngo turebe icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. Kadusome muri Tito igitabo cya 3 umurongo wa 5. Haravuga ngo iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twe twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa bwa kabiri, kuhagirwa mu mazi ariko kubyarwa bwa kabiri, ikadukirishwa no guhindurwa bashya n'umwuka wera. Haleluya! Twuhagirwa mu ko kubatizwa mu mazi, hanyuma tugahindurwa bashya mu bwo guhabwa umwuka wera. Ijuru ritureba mu ishusho y'amaraso ya Yesu Kristo. Abo Yesu yamaze gucungura ntabwo bagisabwa ikindi gitambo kugira ngo bahabwe ubuzima buzahoraho. Turebwa mu maraso Yesu Kristo yamennye ku musaraba, tukagaragara muri cya gitambo umwami yamaze gutanga. Abahawe imbabazi bakuhagirwa bagahindurwa bashya n'umwuka wera, abo ngabo nibo rya torero ryejejwe, nibo rya torero umugeni ari hafi kuza gusarura, umukwe ari hafi kuza gusarura vuba. Niba hari ikintu Imana idafiteho ubugugu ni ukubabarira, kuko niko ijambo ry'Imana ritubwira. Imana yacu ntigira ubugugu ku mbabazi. Aha ndashaka kuvuga ko n'igihe waba ufite ibitagenda mu buzima bwawe, wari warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ukumva ubuzima bwawe hari ibintu bitagenda, twahawe uburyo bwo kubabarirwa n'inzira yo kunyuramo kugira ngo uve imbabazi tubabarirwe. Waba utarakira Yesu Kristo nk'umukiza, kuremereye hari ikintu cyari kuremereye kikubuza ngo ufite ibyaha biremereye bigoye, Imana ntigira ubugugu ku mbabazi zayo, nawe uruho kugirirwa neza. Reka dusome igitabo Amaganya, Yeremiya igitabo cya 3 umurongo wa 20. Haravuga ku mbabazi, haravuga ngo imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho, kuko ibambe rye ritabura. 23 zihora zunguka uko bukeye, umurava wawe ni munini. 25 Uwiteka abera mwiza abamutegereje, n'ubugingo bw'umushaka. Yesashi, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo imbabazi z'Imana zihora zunguka uko bukeye. Imbabazi z'Imana zihora zunguka uko bukeye, ngo kandi Uwiteka abera mwiza abamutegereje. Niba utegereje Uwiteka, arakumenyesha muri iri jambo ko w'icyo ategereje nuko umutegereza, hanyuma bazakubera mwiza, ko kandi azabera ubugingo umushaka. Ushatse Uwiteka aramubona, kuko ijambo ryawe ntibeshya kandi n'Imana ivuga ukuri. Imana irabizi ko turi abanyantege nke, niyo mpamvu yashyizeho n'uburyo bwo kuhagirwa n'uburyo bwo guhabwa imbabazi, ariko Imana ntabwo ibihe imbabazi abatazisabye. Iyo dusomye muri Zaburi 103 umurongo wa 14, haravuga ngo kuko azi imimerere yacu, yibuka ko turi umukungu, azi ko yaturemye adukuye mu mukungu. Nubwo yaduhaye umwuka ukaduha ubugingo, ariko Imana irabizi ko turi abanyantege nke. Niyo mpamvu yohereje igitambo. Ntiyohereza igitambo nk'ibindi byatambwaga mbere ya Yesu Kristo, ntiyohereza igitambo cy'itungo, intama cyangwa ibindi. Ifata umwana wayo w'ikinege, iramwohereza imwambika umubiri, mu kwambara umubiri yemera kwitanga ubwe, aba igitambo cya benshi, njyewe n'abandi benshi bategereje kumwakira, kugira ngo umunsi azagaruka kujyana itorero rye azabashe gusarura abo yavunikiwe yabambiwe. Ntawe uzi umunsi n'isaha umukwe azaza gusarura cyangwa se kujyana itorero rye. Kwitegura ni uguhozaho. Yesu Kristo yigisha intumwa ze gusenga, tubisanga mu butumwa bwiza bwa Matayo igitabo cya 6. Yarababwiye ku murongo wa 11 ngo uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi,
ntabwo yababwiye ngo mujye musengera iby'ukwezi kose, ntiyababwiye ngo mujye musengera iby'icyumweru mubonere rimwe, ntiyababwiye ngo musengere iby'umwaka mubibonere rimwe, yarababwiye ngo uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. ni ukuvuga ko ariyo mpamvu n'imbabazi z'Imana uko twabisomye haruguru ngo zihora zunguka uko bukeye, zihora zunguka umunsi ku wundi. buri muntu wese afite imbabazi ze, ariko ikibazo kizatuma tutagira n'impamvu zo kubasha kwiregura imbere y'Imana ni uko tudafata umwanya wo gusaba imbabazi twemerewe. buri muntu wese afite imbabazi ze ku munsi kugira ngo umuntu aze imbere y'Imana ababarirwe. Imana yabikoze kubw'impamvu imwe, twabisomye, irabizi ko turi abanyantege nke, ngo kuko azi imiremere yanyu yibuka ko muri umukungugu. Yesu ashimwe. dukeneye kubaho ubuzima bwejejwe, ariko se birashoboka? nicyo kibazo kigaruka. ndakubwira ko bishoboka, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko bishoboka. Imana yakoze byose, yatanze igitambo, hejuru y'igitambo idushyiriraho uburyo bwo kubabarirwa no gusaba imbabazi. ariko hari ikibazo, abantu ntibasaba imbabazi, abantu baranangiye imitima, ntibashaka kwakira umwami w'abami, abantu bifata nk'ibintu byoroheje. ariko abenshi bazatungurwa umunsi Kristo azagaruka kujyana itorero rye, agasanga hari abatiteguye. dukeneye kubaho ubuzima bwejejwe, Kristo yarabikoze, yarabirangije. igitabo cy'Abakorinto, Abakorinto ba mbere, igitabo cya mbere, umurongo wa 30, haranditse ngo niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa. muri Yesu tuboneramo byose. uyu murongo uratubwiye ngo Imana niyo iduha kuba muri Kristo Yesu. kuba muri Kristo Yesu bikaduhindukiramo ibintu bitatu bivuzwa aha ngaha. Yesu Kristo atanga ubwenge buva ku Mana, Yesu Kristo niwe uduha imbaraga zo gukiranuka, Yesu Kristo niwe uduha imbaraga zo kwezwa no gucungurwa. abatunze Yesu Kristo barimo neza, Yesu Kristo arabashoboza. n'ibi navugaga byo kwezwa benshi tureba nk'ibigori, iyo uri muri Yesu Kristo neza arabisohoza. Yohani, ubutumwa bwiza bwa Yohani, igitabo cya 15:3 handitse ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. aha ni Yesu Kristo wavugaga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Yesu Kristo kumubamo aduha ubwenge, akaduha gukiranuka, akaduha kwezwa, akaduha gucungurwa. ariko n'ijambo yavuze ubwaryo ryonyine, kuba mu ijambo ry'Imana, nabyo biduha kwezwa. ijambo ry'Imana rirakurega, ijambo ry'Imana rikwereka ibitagenda, ijambo ry'Imana riragushinja bigatuma ujya gusaba za mbabazi kuko urazifite. wasaba imbabazi ukazihabwa, wazihabwa wakwegera umwami w'abami akabona aho ahera kugira ngo akugirire neza. igitabo cy'Abatesaloniki, Abatesaloniki ba mbere, igitabo cya 4, umurongo wa 3, ndegereza umusozo w'ijambo, haranditse ngo igitabo Abatesaloniki ba mbere, igitabo cya 4, umurongo wa 3, haranditse ngo icyo Imana ishaka ni iki? ni ukwezwa kwanyu, inda gusambana. ijambo ry'Imana iyo rivuze gusambana harimo uburyo bwinshi. hari gusambana bisanzwe bizwi, kuvuga abantu baryamana mu buryo batubatse, ariko hari n'uburyo bwo gusambana bwo mu mwuka, gupfukamira izindi mana zitari Imana ishobora byose. imana zishobora kuba uburyo bwinshi, abantu bagira imana zitandukanye bitewe n'ibyo baramya n'ibyo bashyize imbere. ijambo ry'Imana riratubwira ngo icyo Imana ishaka ni iki? ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana. bakomeza muri iki gitabo cya 4, umurongo wa 7, Abatesaloniki ba mbere, igitabo cya 4, umurongo wa 7, haravuga ngo Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. kubaho ubuzima bwejejwe muri Kristo Yesu ntabwo ari option, ni ibyo Imana iduhamagarira, kugira ngo Kristo Yesu naza azajyana abejejwe. kandi ntibigoye.
ijambo ry'Imana ryatubwiye ko kuba muri Kristo Yesu duhabwa byinshi, kuba mu ijambo rye bikaza kuzuza ibindi byaburaga. Twagerekaho imbabazi zihora zunguka uko bukeye uko bwije, Imana ikatubabarira ibyari bituremereye, tugakomeza urugendo umunsi ku wundi. Petero wa mbere, igitabo cya mbere, umurongo wa 2, haravuga ngo mwatoranyijwe nk'uko Imana Data wa twese yabamenye kera, mubiheshejwe no kwezwa n'umwuka, kugira ngo mwumvire Imana mu minjagirwa mu maraso ya Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bibiye muri mwe. Haleluya. Twatoranyijwe nk'uko Imana Data wa twese yatumenye kera, ngo tubiheshwa no kwezwa n'umwuka, umwuka wera, umwuka w'Imana. Turi ku munsi twibukaho Pentecost, umunsi umwuka wera yamanukiye intumwa. Twabonye ko mu byo dusabwa harimo kubatizwa mu mazi, ariko tugomba no kubatizwa mu mwuka. Umwuka wera agira umwanya mu bugingo bwacu, tugira ibyo turekura kugira ngo umwuka wera ayobore. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo imibiri yacu ni ingoro y'umwuka wera. Umwuka wera ntabwo akorera mu mubiri wanduye. Niba wanduye, saba imbabazi, Imana yarazitanze, zirahari, zisaba urazihabwa, maze umwuka wera numara gukubura, Yesu yavanyeho ibyakuregaga, umwuka wera azature mu buzima bwawe. Ngo mwatoranyijwe nk'uko Imana Data wa twese yabamenye kera, mubiheshejwe no kwezwa n'umwuka, kugira ngo mwumvire Imana, hanyuma muminjagirweho amaraso ya Yesu Kristo wadutambiye ku musaraba kugira ngo tuhabwe imbabazi y'ibyaha byacu, ngo hanyuma y'ibyo ubuntu n'amahoro bikagwira muri mwe. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Bene data, birashoboka kubaho ubuzima bwejejwe atari kubw'imbaraga zacu, ahubwo kubwo twemeye kwakira no kumvira ijambo ry'Imana, Imana igasohoza umugambi wayo. Umurongo wa nyuma soza turawusanga mu Baheburayo, igitabo cya 12, umurongo wa 14. Nanone turakangurirwa kwezwa. Kwezwa ntabwo ari option, ce n'est pas une option, it's not an option, c'est une obligation, it's an obligation. Abaheburayo 12, umurongo wa 14 haravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, ngo kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Ahangaha noneho bibaye clear. Kwezwa ni inshingano, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Imana yakoze byose. Nahoze mbara imyaka mbere yuko dutangira. Mbere yuko Yesu Kristo avuka habayeho imyaka irenga 4,000 bitewe n'abo bari imyaka isibayeho. Nyuma yuko Yesu Kristo avutse tugeze mu mwaka w'2020. Imana yamaze imyaka irenga 4,000 itegura umugambi wo kuzacungura abantu. Yesu Kristo yaje gusa kugira ngo yambare umubiri w'umuntu, abere igitambo cya benshi, kugira ngo uzamwizera wese azahabwe ubugingo buhoraho. Hejuru ya Yesu Kristo ngo ntiyadusiga turi twenyine, aduha umufasha, yohereza mwuka wera wo kudusobanurira, adusigira ijambo ry'Imana, ijambo ridushinja, ijambo ridukebura, ijambo ritugarura ku murongo. Hanyuma dusiha n'imbabazi. Mu gihe hari ibitagenda, umunsi ku wundi ukegera umwami w'abami ugahabwa imbabazi. Hanyuma tukabikora buri munsi, ntabwo ari ku cyumweru wagiye gusenga. Ndabifuriza mwese kuzabona umwami w'abami nagaruka. Ndabifuriza kuzabona umwami Yesu Kristo nagaruka kujyana itorero rye. Umukwe ari bugufi, abifuza kuba abageni n'uyu munsi hari icyo bahindura, yaba niba wari warakira Yesu Kristo. Niba utaranamwakira biracyashoboka, ushobora no kumwakira ubu. Wihutire kumwakira no kubatizwa, ubatizwe hanyuma nawe ujye mu biteguye. Ubundi ukoresha imbabazi zawe neza, wegere umwami ube mu ijambo, maze Yesu Kristo nagaruka azasanga uri mu bahagaze, ntuzabe mu wasigara. Ndasenga mu mwami w'abami abagirire neza, abakurikira ijambo ry'Imana Uwiteka abagirire neza. Ndabasabira kumanukirwa na mwuka wera mu munsi twibuka Pentecost, aze guhindura ibyanyu, aze kongera kubagira ibindi byaremwe bishya, kuko hari ibindi ari bihindure mu buzima bwanyu. Maze igihe umwami azagaruka kureba itorero rye, azasanga hari benshi bahagaze, azasanga ataravunikiye ubusa,
bazasanga ataratangiye ubuzima bw'ubusa, bazasange hari abaminjagiweho amaraso yamennye ku musaraba. Uwiteka abagirire neza, Imana ibahe umugisha. Murakoze. Amina. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen. Urakoze cyane Dr. Imana iguhe umugisha, ariko utaragenda ndagira ngo udusengere kugira